Se uriya musore arankunda? Umukobwa wa mbere wari ufite, mwabuze ngo si inzobe. Ninda nini zaje, wumva wowe uzajya ugenda urambika, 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 urambika biriya. Afrodis, iyo abantu bagusuye uri kugerageza basi ngo wishime, muganire. Sha, kubaganiriza ndabikora, ariko nyine ntahita biba byatewe n'ukundi umuntu waba wamusanze nk'umwana. Sha, nawe ubundi ntaribi kabisa, aba ari sawa, ntaribi, waba umeze neza, ariko akaba ari sawa cyane. Cyane cyane ntari rwose. Ni fresh, ntaribi tu, nanjye meze neza, nta kibazo. Ni sawa. Umuntu uriho, umuntu ufite isoni. Sha, nta by'isoni mwana, ahubwo ni uko wakunda umuntu aba atari yararya n'inzara n'iki. Ahubwo siko numva nanashonje, wa mugani wawe, nta kintu waba washyize ku kagazi ngo umuntu arebe ibyo arimo? Sha, amata mike biba yabonetse mu kanya, biba byabonetse nabi. Mbese ntabyo ari muri firigo mwana, urumva n'icyaka kimeze nabi. Happy kabisa. Sha, uvuze akantu bita numva kuko urashe kungera se mwana n'akabyeri wa mwana. Wapi tu, hano twakiriza abashyitsi amazi. Se mwana, ibintu by'amazi nawe kweli. Sha, hano twakiriza abashyitsi ibintu by'amafanta nyine tu. Yego, tugira ya ntuza mwana, imwe bavuze kunda amazi. Oya se oya, ntabwo aricyo biba bishatse kuvuga, ahubwo biterwa n'icyo umuntu nyine aba akunda. Se mwana, wirisohoye umugabo, urumva ibintu aba atubereyemo. Ahubwo se nta mukozi ufite ngo tuzimutume ku muhanda basi umuntu yinywere? Niba utari buzitugurire, twe turazigurire. Twiyakire. Aha uwo muri ibyo biratungana, ibyo ntimugire ikibazo. Ako urabona ukuntu aba yifashe nk'agakobwa. Ejo bundi twasize afite ibiro 4, none ndabona ndore nawe Iyo ari iminsi mwana, aba ari iminsi. Ariko si ngo tuvuge ko iyo nda ari byeri n'inyama birimo cyangwa n'utuntu? Kandi byeri nayo. Byera atanywa byera, ahubwo vuga ngo fanta ni ikibazo kiziteza, reba ukuntu uri umusore w'intuza. Hape mwana, ibi babyita kwimahoroniza. Ah, okay, reka mubaze aho gato. Mperuka ahantu masisi mugabe bamuteretana kera. Mwana nyine tu shadiya kabisa, ariko nyine twaratandukanye, ntabwo tukiri kumwe tu. Gusa ariko nyine muri ino minsi hari ikindi gipeti nyine mumuherezaho tu. Serious? Cyane rwose. Cyangwa se shakira Amerika. Cyane, ubona biri gusa neza, ntarebi, ariko biri kose nyine ntabwo ari nka shadiya. Ariko ikibazo mwana, uzi ko ujya uhinduranya abakobwa nk'imikandara. Hasi mwana, ko nta birenze, iyo hamwe byanze umuntu ajya ahandi, ntabwo aba ari ngombwa ngo umuntu Ariko akure. Wowe ikintu nakuboneyeho kimwe no kuva na kera cyane wisondeka kabisa. Sha, nizere ko yari Aphrodis afite n'iby'inyuma bijegera. Ararigaraye nyine, ari mwayene, uko biri kose ntabwo ari nka shadiya tu. Ariwe na Shadiye muzima neza. Sha, uyu nguyu turi kumwe muri ino minsi yo ni muzima, kuko afite ibyo amurusha byinshi cyane. Afite ibintu bamurusha cyane cyane, nta n'aho bahuriye. Reka nkubwize ukuntu, icyo nzi neza kuko nta mukobwa uzatereta umeze nka Shadiye. Ahubwo natubwire neza niba ari amafaranga azajya yabara bigakunda. Uzi ko afite umugore ukora kuri nuza kuri gisha. Urumva arenze kabisa, arenze tu. Umeze neza. Uzi se mani, nabi danje, buriya hari ikintu kimwe navumbuye: hari ibintu twiruka inyuma, sibyo? Ariko ugasanga mani, umubaby arimo aranakumenyera kandi anaciriritse. Basi reka mbwire, nanakuyobore afite n'ikintu basi kizima nyine, kigaragara nyine. Niba wavuga. ukeneye, none se niba nshobora kujya mu kabari nasindana n'amadiganje, nagira gutya ubufaranga bukambana buke, nahamagara bakambwira ngo nyine ngo urumva ngo usubize ko nta mafaranga mfite. Niba uzi neza ko umubaby utereta nta kintu kirimo, nta biceri, nta nyashi, urugori. None se ratureka mu mubaza Fred, umubaby wawe akora iki? Shawe wanjye akora muri banki kabisa. Nta gafoto keza uzi bagumbura neza se? Nta gafoto ko ufite ngo nyereke nirebere ngewe, ko ubizi ko ngira amatsiko ko? Amatsiko yawe ni kuva kera kabisa. Nagira ugereke mwana. Agafoto ko ndaza kubakwereka, tubanze tuganire mwana, nta ibyo turaza kukareba mwana. Nawe nubwo nyine wenda twakomeje kuganira nawe watwicishije inyota n'inzara. Muhumure mwana, muhumure, ibyo ngibyo. Mbese ubundi wa mukadogo wawe nta n'akantu afite, nta n'amagi afite, wenda ngo dukorere akarete mwana, zaseyereka? Cyane mwana, se iyo nzara yanyu muzanye hano bimeze bite? Mwirirwa kurya ryari? Umuntu abanza agira kwitamo akabyeri, ahubwo se Afrodi. Tugende nyine umuntu abanza no gutema ubone ko tutari zo cyane. Ibyo byo birumvikana, ariko nyine mwareka tukabanza tukaganira nabi. Ariko wambwa, reka tubanze tuganire. Hanyuma se wowe bimeze bite? Wa mukobwa byagenze bite? Wa n'imperuka muterekana? Njye ndi single. Byagenze bite se? Kariza bagize gutya gifatana n'undi mubebe, dore babukiri mu kiriyo. Yesa nera. Bana, hari ibintu tujya dukora nyuma tukicuza. Ibyo bintu rero, mwana, reka mbabwize ukuri, sibyo? Yewe nararebye mbona ibintu byo kuvuga ngo Rosine, ngo Ntuza Cyorinyana n'abandi benshi nyine tu, ntabwo ari sawa, man. Biba bisaba kugira ngo ufate umuntu umwe, umenye ko ari umuntu umwe ufite. Ahubwo iyo ugiye kugira abakobwa benshi, man, ntabwo ari sawa kabisa. Ca nawe ubundi se, man, reka mbereke nyine murebe kabisa. Kira ngaho rero. Ni iki kiranga se, mwana? Ni uwo ngomba mbabwira, Ugomba mwana. witonda shyana, man. Yes, uretse gato. Kabanza nzuminge neza neza muri tuno tuntu. Mu minsi mike ndaza kumubazanira abasuhuze nyine tu. Cyaza niba ari ikintu mbonye. None se- Afite iminwa myiza. Ariko kuba uriya muhungu asenga ni byiza, nanjye nkaba nsenga, ntabwo ambeshya. Ariko kampamagare Soni yaze tuvugane, muganirize ku musheri wanjye. Ijoro, Soni. Allo Soni, bite? Wamenye? Ego, nari nkoresheje indi nimero, nari nzi ko utari bumenye. Sha, none uri gukora iki mu rugo? Okay, none se niba ntacyo waza uko ndi kugushaka mu rugo, hari akantu nshaka kukuganiriza. Ntabwo ari bibi, humura, humura, ngwino, ngwino, wowe urabyumva. Ni akantu keza nshaka ko tuganiraho tukanapanga. Mbega se nuriya musore arankunda, nawe ndumva urukundo rwansajije, Mana yanjye. Gusa ariko ko nabonye ko asenga nanjye nkaba nsenga, arankunda kandi ntabwo ambeshya. Abatipe bankungura chéri wanjye kabisa. Ze muhamagare mwumve ari buze kundeba tukaganira. Hano hantu hari akabeho kabisa, kajya mu nzu, yishirize mu nzu. Ayaya, muhamagare kabisa. Kaza akanyenyeri kwiyohereza iyi njyana. Meze bite, chéri? Nanjye meze neza, akarabo gatoshye. Meze neza cyane. Sha, none se ko ngukumbuye? Njye ntabwo wakumva uburyo ngukumbuye, ngukumbuye birenze pe. Koko se? Sha, ni ukuri pe. Mwese twabonana se? Kubonana? Sha, nyine ndabona mu rugo hari abantu bari gusenga, hari abantu bari gusenga. Wenda wambwira wowe uburyo ushaka ko duhura. Njyewe nyine ndumva mbishaka cyane, ariko ndabona mu rugo hari abantu baje kuhasengera, nzi ko tutabangamira cyangwa tukaba batubangamira. Yeah, okay. Jewe ukuntu nari ndi kubyifuza, ukuntu nabishakaga, nshaka kugira ngo nyine wabona akanya wanyarukira hano mu rugo, ukaza ukansura, tukaba tuganira, tuba tunakumburanye mbega. Ndagukumbuye byatari pe. Nyine hari utuntu nari ndimo gukora mu rugo, kanze dukore vuba vuba, mwitegure nze kare nyine kugira ngo no kurara ntakare. Yego. Mwese bwo mumeze bite? Meze neza. Umeze neza? Ndabona ko umeze neza cyane. Akabazo nari mfite gato nubwo nari ngukumbuye gusa. Nanjye ni uko nguko tu, nari gukumbuye byataye. Nyine nari urukumbuzi rwari runyishe. Byenendaga gupfa neza neza. Wari watinze kumpamagara. Sha nyine tu ntabwo ari ugutinda kundi, ariko nta n'ikibazo cyari kirimo. Mbese ko igihe cyose ubishakiye wabona, ntabwo ari ngombwa nyine gutinda. Nanjye ndahari ku Igihe bwawe. nkumbuye uba ugomba kumbwira. Birumvikana. Hirya se mumeze mute? Tumeze neza, nta kibazo. Ah, okay, aho ni sawa cyane. Natwe nta ribi kabisa nyine, turi ni sawa cyane, nta ribi. Akavura karagwa, akazuba kakava, ibintu nyine ni amahoro urebye, umutekano ni wose. Wow, aba ari byiza ariko. Cyane kabisa. Imana ikomeze iturindire muri iki gihugu nyine. Mva nyine ibintu ntabwo biba byoroshye, ariko iyo urukundo ruri hagati y'abantu babiri bonyine, byose birikora. Cyane rwose. Gusa nanjye ndakwikundira bajo. Yego se. Cyane. Ntabwo wandusha, ndabizi. Sha byihorere, urebye iwanjye wasanga ngiye ngukubye. Fasha. Ni ukuri kw'Imana. Nyine ni uko Imana yaduhishe kureba mu mitima y'abantu, ariko njye buryo nyine mba niyumva numva noneho umbeshya. Ibyo kubeshya. Nkavuga ati wasanga nyine afite abandi, nyine afite uwo yibwiriye nyine ko azabana yaporomayisinze, njyewe ari ukunshyiraho gutyo gusa nyine kubera urukundo ngukunda. Oya, ntabwo ariko bimeze. Niwe wenyine, niwe wa mbere ukanikurikira, ni ukuri pe. Nibyo mba nshaka. Ariko uri akarabo gatoshye, subizi. None ku cyumweru? Bari sawa, nanjye ni ku cyumweru. Ubwo si ubwo nibyo byari bitumye mbaza. Pfa kuba gusa ngewe mba nshaka kugira ngo nyine tutibe guseka nyine tu, ngewe mba nshaka kugira ngo. None ubu ngiye kurakara noneho unsetse. Ibyo kurakara. Ngiye noneho kwirakaza unsetse. Iki ni ikizamini nguhaye. Wajya ngo nta bantu babayora. Si abajyana kandi twabona. Ibi ni ibikira, siko ibintu byacu biba mu Imana gusa. Cyane, Imana cyane kabisa. Abantu bari gukomanga ariko sinzi kabisa. Ndumva wagira ngo umuntu uje kukureba. Ushobora kuba mbonye abashyitsi bitunguranye tu. Urajya kuba kimwe cyangwa turabaha karibu? Karibu. Oh. Ah, meze bite umujene umujene? Cyane fresh kabisa. Meze neza se. Salama salama. Karibu karibu mwana. Nshaka. Aya ya ya. Amaye, meze mute se? Meze neza. Frodi, Aha. meze bite se? Ntarebe kabisa. Ndabona witeretse imyambwa mwana. Cyane, nuko gerageza ntarebe. Umva. Ah. Ndabona yakada. Karibu kabisa. Komera komera rero. Amahoro tu. Meze mute se? Sha, turakomeye. Byagendaga rero. Isaha nyinshi cyane. Twaherukanaga muri iriya minsi yashize. Muje muntunguye rero. Sha, twaguteguza ngo tukuzaniye iki? Tuba tuzi ko uri mu rugo nyine. Meze bite se mwana we? Ah, numiwe. Umejwe n'iki se? Ay ay ay. Reka Imana ikunda abagabo kabisa. Cyane biba birenze mwana. Cyane uyu nguyu nyine nababwiraga kabisa. Gusa nyine uko musanze nyine yaragiye, nanjye kumwerekeza ngo atahe. Cyokora reka nkubwire ikintu mbese mbona aha ngaha tu. Aha. Uko biri kose ntabwo wisondetse. Cyane rwose. Felicitation kabisa. Asante mwana. Wenda ubutaha twazahuza n'ubundi tukamenyana birambuye niba yari atashye ntari. Cyane ntarebe nyine, reka muherekeze nyine tu. Sha, murenze irembo ntabwo. Ntarebe kabisa. Arasezera. Sawa, mwana mwiza. Ingere y'amahoro ariko. Ndaje tube tumena habiri mwana. Ndaje kabisa. Sha, kwarangara uyu mwana w'abandi. Siko wasaze mwa. Nego, siko watwaye burundu burundu. James, Nzakubona. ntabwo ibintu bibaho. Byagenze se se? No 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 no, ntabwo bikunda. Mbona ubaye gizoda. Reka nkubwize ukuri. Kumva. James, Nteze amatwi. Buri kimwe cyose binsaba cyose cyo aka kanya ndamushaka. Inde? Uriya mupupi ndamushaka, ntabwo mfite inyarwanda. Ntaho rero. None se niweho kawe twumvishe bavuga mu ndirimbo? Ntabwo mbwiza ukuri, tuje gusura umushuti wacu. James. Usanze ari kumwe n'umusheri we. James. Uramushaka? James. Nteze amatwi. Uramfasha, ngufasha. Reka nkubwire rero, muri iyi ngeso ntirarabushyitse, umuco si mwiza. Ntabwo ndi kumwe nawe. Ibisubizo ni bibiri. Ntabwo ndi kumwe nawe rwose, kukabiye imbere. Mba mubwire. Ntabwo, reka Forodisi aze mbimubwire, bimuteguze, ejo bitazamutunga. Nushaka mubwire jewe. Mwagiye munyurwa, ejo ntabwo waporopoje. James, banza umbwire. Mwagiye munyurwa, ubundi munyurwa Banza byawe. unyumve neza. Muteze amatwi. James, aho nagendeye, sibyo? Aho nagendeye, Yego. ntabwo nigeze mbona umukobwa umeze nk'uyu. Ariko se reka maze mubaze ikibazo cy'amatsiko. Umukobwa wa mbere wari ufite, mwabuze ngo si inzobe, ako ufite si akayobe? Kuba inzobe ni Harataniye kimwe. n'uriya. Kuba inzobe ni kimwe. None se washituwe n'iki? Kuki mutanyurwa n'uko Inzozi mumeze? zanjye ni ikindi. Wari usanzwe umuzi? Ano. Iryo ni irari. James. Sindi kumwe nawe. James, banza unyumve neza. Teze amatwi. Nagiye Uganda, Tanzania, Congo, Kenya, mu Burundi hose nagiye njyayo. Nuko uvanayo umuco wo kugira ngo Wa, uretse banza unyumve. usenye ubucuti bwa bagenzi bawe. Banza unyumve, sibyo? Ale. Abagabo bafite ibintu bibiri: Ah, ah, bapfa. amafaranga n'umugore. Ariko ndakubeshya, kubwiza ukuri. Ntuteze amatwi. Niyo byansaba kapfa nabikora.